Niko sha, bite? Ni byiza nyine inate. Ko mugenda mwuba se, bite byanyu? Ko mugenda mwuba, bite byanyu? Twebwe se, twe ntabwo twububaga, ahubwo twabonaga ahubwo Jori w'umuntu ko wambaye muremure. ubusa sha, bimeze bite? Dore nyine ubona akabeho mba Kanyabana ari maze iminsi natakubona. Uyu mwana urabona utari kumwicisha imbeho sha? Uyu se, uyu nyine aba yariye ibiryo byinshi cyane agira ngo bigabanuke. Kanyama, wa mukobwa yarambwiye ngo nza Ceceka. Iyi nkoko muyivanye he? Joriji. Ntaravuga byinshi. Inkoko muyivanye he? Hagarara hamwe. Reka nkubwire. Muyivanye iyi nkoko? Mabuja, wa mudamu w'iwawe arayiduhaye ngo tujye kuyibanguriza, kuko kubera yuko inkokokazi zacu zayishakaga, zari zatubwiye ngo tujye kuyizana, none tuhita tugifata umwanzuro wo kujya kuyizana, arayiduha. Ngo nimba bibahaye? Wa mugore w'iwawe. Umugore wanjye nubahaye inkoko? Ii! Ngo bigende bite? Ngo tujye kuyibanguriza nyine kuri za nkokokazi zacu. Atubwiye ngo Kanyama, ntabwo twakubeshya. Iratera dore. Isake se iratera? Inkoko iratera nyine, yari atubwiye ngo tuyijyane ku nkoko zacu, dufite amasake, inkokokazi mu rugo nyine. Kanyama, niko bimeze rwose, twizere, twizere ni ukuri. Ubu muhamagaye yabinyemerera? Yabikwemerera ni ukuri kw'Imana, njyewe rwose ndabikubwiye gapyisi. Nari ngize ngo murayibye sha. Ntabwo twe turi abajura, twe turi abana beza rwose. Kanyama, turagukunda muri iyi karitsiye rwose, uri umuntu mwiza ni ukuri kw'Imana. Turahamvunnye. Ntacyo sha, nsubirize mama wawe, ariko ejo muzahite muyizana sha. Iyo tujya igiye gusezera ku isi rwose. Mugende Murakoze. muyibangurize neza. Nta kibazo. Inkoko zanyu zitere neza. Nyagasana kwakire mu bawe rwose. Wabonaga uburyo Kanyama yaturebaga sha. Nateye rwose, nta n'umwe, ntabwo biranshyiramo. Nguriya barenga. Kirarenze. We Kanyaboga, urakagenda uko inkoko ni iyawe, tugiye kuyirya uyu munsi, ndayirya yose sha. Gicumu. Combagire. Ariko ubwo uri mu biki? Ntimurahira mu rumeye, ntabwo wamenye ko imvura yaguye? Cyangwa se iyo iguye niko nibwo mubyizi. Nawe waragowe, wagorwa, wagorwa. Urume rumeze ruta koko? Reka reka, aho ni kiriya cyorezo cy'umugore. Yakugeze ateze? Bwihorere, Kanyama atarazana ririya shyano ry'uriya mugore. Yewe we, twari tubanye neza, nywa amata nkashisha, Ariko hazaniye kiriya cyorezo, yewe we, umva nkubwire, nta n'amacunda nkinywa, ntayo nkinywa. Ariko wagereka kubeshya uriya mubyeyi. Ngo muki? Ngo mwabanaga neza. Ngo muki? Kandi sha, umva nkubwire, uje kuneka. Kuneka se ngira Eh? ngo ndi maneka? Niko, ni ishyano, ni ishyano rya Ariko se Gicuma, reka nkugire inama itari agakecuru, inama nzima, tuhite twibera abakire nawe ube umusonganere nkanjye. Inama nyabakizi? Ziriya nka wajya tukazigurisha, nkakwereka umukiriya tukazigurisha. Ashwi da, ishwi ishwi. Pfu, umva, subizaho urekuye, yewe we, noneho yewe we, narara mwirimbi. Ye ngo tuzigurishe, yewe we. Gashuhe, Gashuhe! Ni hano sha. Bite, byahiye se sha? Baracyari kubitunganya. Niko. Ko muhuye na wa mwana witwa nde, Joriji, bafite inkoko, bakambwira ngo murebe batije, bimeze bite? Joriji? Joriji. Ko nzi yuko n'abana bigeze bagera hano kudutira inkokora? Ya sake imwe nini dufite, mpuye n'abana bayifashe gutya, baravuze ngo niyo mwabatije ngo bajye kubanguriza inkoko zabo. Niko bakubwiye? Niko bambwiye. Kangiye kureba kari akagore kabisobanuriye neza. None sinayo mwabatije? Ntayo njye Nta nigeze sake bigeze. Ngo iki? Ntayo bigeze batira hano. Ubwo wasubiza ko wasanga bayibye. Nese bayigucikanye ureba, wabonaga atari iyawe? Ye baba we, ugeze. Ngiye kureba uriya mugore, wasanga ariwe wayimutumye. Genda, nyaruka, ubabwire batuzanire inkoko. Ariko rero nawe ukoze amakosa. Agenda tukane ntabwo ari buyake neza, wabona umujinya ajyanye. Oya, mureke. None se njye nakora iki? We mureke agenda yizana. Reka wenda turindire twumve igisubizo. Ko yirebera mu gatelefone, uzanira akamukoshe. Umusatsi wanjye ujya ungora Nta kuwusokoza. gakanta, dushyiramo agakanta. Kanta se narayiguze, mama arayitera. Nguyu. Ndabona wambaye, ni ukuri wambaye neza pe, wambaye nk'abanyamujyi. Mumaze ku iwanyu mumaze gukira, umukobwa wanyu arabakijije. Mukakanyama. Cyane da, tatukiza se ahabona arinde waza. Abaturanyi banyu ngo inyama zisigaye zibahumurira inkarango. Reka sinakubwiye, yewe jya mbyumva. Sha, byihorere, we nta makuru ufite. Mukuru wawe se ko yaje yakanya nta mahoro na? Niko Maritete, wowe usigaye wicarana n'umugore w'urusambo. Urusambo ninde ushatse? Urusambo niwe hohereza umwana wawe kugira ngo aze kubwira akagore we. Umva nkubwire, ngenda ashaka kutuzi. Umva nkubwire, ngenda nkubwire, umva. Ariko uyu mukobwa ntabwo bamuroze. Uyu mukobwa ntabwo nabwica, ndashaka inkoko yanjye, ujye kubanza guhinga ibyanyu. Yewe, mwavuye mu batindi muraka. Gakwavu, bimeze bite se? Sha, urebye ndaho nyine, ndasekeje. Hano muri karitsiye ndabona usigaye warabyibushye nejenga. Sha, hano muri karitsiye nyine ndi boga, n'abakobwa baranyemera byatari. Eyuze. Shakire koze byo, nta nubwo wabura kukwemera dore n'icyarima cyaraje. Wakibonye? Ni sunana. Sigaye meze neza byatari, utuntu nyine tuboro nyine ndadutera tu. Ese uri gucuruza ibiki? Sha, urebye nyine hari igihe nsimbuka nk'i Kigali nkazana utuntu nyine mu cyaro tuba dukenewe, nabonamo bibiri nyine aba ari ibyo. Umva, dore wa mwana nyarabuze. Uriya niwe wa muntu wambwiraga. Uriya mwana nyarabuze, ubwo ugiye kugenda usigarana nawe, ushaka ujye mukuraho umusoro. Nta kibazo, hari umuti w'umusaza. Ndeba nkaho nzi se, hari aho nzi? Ntabwo nkuze, ariko ndashaka kumenya. Urashaka kumenya aho iki? Ndashaka kumenya izina ryawe, tukamenyana nyine. Izina ryanjye rero riragurishwa, rirahenze muri make, icyo nakubwira nyine iki. Noneho umuntu adafite ikiguzi ntabwo arimo. Reka rero. Noneho reka nze nkwereke ikintu cyiza. Wowe reka umpe nimero yawe ya telefone, ngende nshaka ikiguzi cy'iryo zina ryawe, urumva? Noneho nzaguhamagare duhure niteguye. Okay. Byagutwara. Ibyo ntareba, ahubwo shyiramo namba zawe hano. Iyo ngiyo nimero yanjye, urumva? Ubwo uzampamagare Sawa. duhure, noneho ndeguye niba ushaka ko ndegura. Ntacyo bitwaye. Sawa. Ari iwanyu. Urumva, ampaye nimero. Urayizanye? Ngiye gukora umuti, ngiye kumutereta akahava. Gusa umwana mbonye ari mwiza, umwana ni icyuki kabisa muri karitsiye. Gashuhe! Wi. Egera hino nkubwire. Gashuhe, umeze ute? Shamutse, ndabona wambaye agashati keza. Ndabona usa neza. Eh? Ukuri nsa neza, ariko buriya n'ubusanzwe. Shana, nawe wabaye cyiza. Ngwino se tugende mu nzu nyine tujya nkubwire. Mu nzu habaye iki? Tureka kuba umwana, ariko uba umwana nawe. Mu nzu? Niko bigenda bite? Bigenda bite? Bigenda bite? Kuki? Bigenda bite sha? Eh? Bigenda bite? Mva nkubwire, mva. Bigenda bite? Wariye gufata umugore ku ngufu. Kagwa hasi. Wariye kubatira umugore ku ngufu wa muheru. Niko sha. Wariye kubatira umugore ku ngufu. Wariye kubatira umugore sha. Wariye gufata. Gicuma! Gicuma we! Gicu! Gicuma! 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 Zana umuhini sha, zana umuhini! Ngwino hano. Eh?